umunsi mwiza bakunzi ba EM Sport, mwese mukomeje kugenda mudutega yombi mukora subscribe kuri EM Sport TV, mukomeza kugenda mukora subscribe kugira mukomeze mukurikirana amakuru y'imikino agiye atandukanye kandi agezweho. Amakuru y'imikino cyane agezweho cyane muri ino minsi navugwa cyane mu ikipe Rayon Sports Football Club. Ikipe Rayon Sports ifite ibikorwa byinshi bigiye bitandukanye mu bikorwa iri mu kugenda itegura. Ikipe Rayon Sports nuko iteguramo kuba yona Skol bagomba kuba bagira gutya bakubaka ekipe ikomeye. Skol nk'uruganda rutera inkunga ikipe Rayon Sports rwamaze gutangaza ko rwose bidapfa bidapfuka Rayon Sports umwaka utaha igomba kuba ari ikipe ikomeye, rwamaze gushoramo andi mafaranga atari muri kontra bagiranye kuko muheruka uzi ko muheruka kugirana amasezerano aho Rayon Sports zajya burona akayabo k'amafaranga. Iyi rero Skol kaba none yamaze kongeramo andi mafaranga kugira ngo Rayon Sports yubatse ku kubitiro. Rero bamaze gutangaza ko bagiye gushyiramo miliyoni 150 ariko bakazajya bashyiramo miliyoni ubundi 200 kugira ngo babashe kugura abakinnyi bakomeye. Bamaze kubwira Rayon Sports ko igomba gutegura gusa abakinnyi igomba kugura bakomeye, bagomba gufasha Rayon Sports ndetse bakanayifasha mu rwego rwa marketing. Bakaba bavuga ko rwose iyi kipe igomba kuba ari ikipe ikomeye. Rayon Sports rero bicirira umuyobozi bakaba baragiranye ibiganiro na Skol nyine. Skol ibabwira ko rwose ishaka Rayon Sports ikipe ikomeye ifite abakinnyi bajya ku isoko bakagurisha ndetse ikaba n'ikipe ku Rwanda ku Rwanda rwa Afurika yaba ari ikipe ikomeye. Iyi Skol rero yiteguye kugura umukinnyi wese ushoboka muri aya mafaranga miliyoni bamaze gutangaza 150 ku ikubitiro kugira ngo Rayon Sports itangire igure abakinnyi. Ubu ngubu yatangiye kuvuga ko Rayon Sports rwose batangiye na Skol itangiye kubasaba ko itangira kurambagiza abakinnyi Abanyarwanda bari mu gihugu imbere ndetse n'abanyamahanga bafite barimo Ruvumbu kuba bamwongera amasezerano. Gusa igikomeje kugenda kibinaniza n'umwe mu bayobozi b'ikipe Rayon Sports ko ngo akaba ari vice perezida w'ikipe Rayon Sports witwa Kayisire Jacques, bivuga ko we avuga ko Rayon Sports iri kugura abakinnyi b'amakinnyi bakazabirerera bakazaba abakinnyi bihanganye, ariko Skol ntibikozwa iravuga ko rwose ishaka Rayon Sports n'abakinnyi bakomeye. Ndetse bamwe mu bayobozi ba Rayon Sports nabo barabyishimiye, bamwe bakunzi babo bakaba barabyishimiye uburyo Rayon Sports kuyubaka. Muri abakinnyi rero Rayon Sports igomba kuba yaganira nabo harimo Ruvumbu kizigenza muri ikipe rwose umaze iminsi yigaragaza, bakavuga ko bashobora kumugura bagatangira no kureba abandi bakinnyi b'abanyarwanda bari ku isoko bagura. Kuri ubu ngubu uwitwa Rukundo Denis uzaza gukina ikipe y'igihugu avuye mu gihugu cya Uganda ari mu batekerezwa ko bagurwa rwose ku ruhande rw'iburyo, akaba yakina kuri kabiri. Yewe banatangiye kureba hanze hirya no hino ba nimero 3 hano mu Rwanda bakomeye bagura gusa ikipe Rayon Sports ngo irimo irashaka gukora ekipe yazajya ihangana ku ruhando rwa Afurika ndetse n'abakinnyi beza bazajya bagura bakaba basubiza ku isoko bakagurishwa. Kuri ubu rero miliyoni 150 ngo rwose Skol yaziteguye, ahubwo irimo irabwira Rayon Sports ati munoze abakinnyi mutwereke abo tugomba kugura ubundi tugura abakinnyi. Nubwo Kayisire Jacques akomeje kugenda we atabyifuza ariko rwose ngo birapfa bidapfuka Rayon Sports ku sezo itaha izaba iri mu makipe akomeye cyane. Miliyoni 200 rwose Skol avuga ko rwose ziri aho ngaho zitari muri kontra y'amasezerano bagiranye, ahubwo ari amafaranga azazaze kugura ibihangange mu ikipe ya Rayon Sports Football Club. Iyi Rayon Sports rero tuzakomeza kugenda tubakurikiranira iby'izi transfer, dore ko hari mu bakinnyi benshi bavuga ati nk'aba Zidane barangije amasezerano, basore nk'aba Emery ba Muhajiri, aba bose Rayon Sports bavuga ko rwose umwaka utaha ishobora kuba yabagura bakaza kuba abakinnyi mu ikipe Rayon Sports, ariko ari nako ireba abanyamahanga bakomeye babataka baza bakanyeganyeza inshundura bakaba bifuza kongera amasezerano. Ruvumbu Eric uyu musore umaze iminsi yigaragaza muri ikipe ya Rayon Sports Football Club. Reka rero ya Rayon Sports tuzagenda tubikurikirana tubabwire uko bizagenda bigenda. Mashami Vincent n'abasore biwe uyu munsi ku cyumweru nibwo binjiye kampu y'Amavubi, bakaba babanje gupimwa nyuma yaho berekeza rwose hariya i Bugesera, bakaba bateze kuko iki cyumweru batangira imyitozo. Mu basore bahageze n'uwitwa Ngwabije Clovis, uyu musore we yamaze guseseka rwose mu bandi mukinnyi rukumbu kina hanze wamaze kugera i Kigali. Byitezwe ko ku munsi w'ejo na Salomon sari cyo nkuko bitangarije rwose nawe agomba kuba asesekara i Kigali akerekeza muri kampu y'ikipe y'igihugu Amavubi akomeza gukora na myitozo na bagenzi mwe ubwo n'abandi muri iki cyumweru bategerejwe cyane. Gusa uwitwa Monique Vepake ni we gihangange gitegerejwe cyane muri ikipe y'igihugu, abenshi baribaza raza ryari amatariki ye agomba kuba asesekara i Kigali
ntaratangazwa ku mugaragaro ngo tumenye uyu mugabo witwa Monique Vepake Mashami yaje guhamagara mu ikipe y'igihugu agomba kuba ari I Kigali ryari. Ibyo rero nabyo ni ugutegereza tukareba koko Monique Vepake araza kuba ari I Kigali ryari, dore ko bamwe bakizigenza muri ikipe ugomba kuza gukina umukino w'igishuti bagomba gukina muri ikipe ya Centrafrica nayo igomba kugera I Kigali kuri uwa gatatu nyine cyangwa se kuwa kane ubundi kwitare kuwa gatanu bagacikira n'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi. Amavubi rero akaba agomba kuba atangira imyitozo ku munsi w'ejo akazajya akorera kuri Stade Amahoro ndetse no kuri Stade ya Bugesera. Kiteze ko rwose aya Mavubi agomba gukina imikino y'ishuti ibiri na Centrafrica yamaze guhamagara abasore babo 34 bagomba kuba bitegura. Abasore rero bamwe na bamwe bagomba kuba basesekara I Kigali barimo witwa Yolke, umusore mushyashya wavuye mu gihugu cy'Ububi cya Swede ugomba kuba akina muri ikipe ufite mama we w'umunyarwanda na papa we w'umunyangora. Hakaza Kevin Monepake ufite papa we w'umufaransa na mama we w'umunyarwanda. Hakaza rero n'umunyezamu nawe witwa Crema, umusore mushyashya nawe waje muri ikipe ugomba nawe kuva hanze. Nawe dutegereje umunsi tuzaba tumenya ko yasesekaye I Kigali. Ngo abije rero nawe yamaze gusesekara mu bandi ko byitezwe ko nawe tugomba kumureba. Nabonye n'umusore ufite ubusore ugaragara n'ubwikipe y'igihugu nyine nanone bavuga ko uwitwa Mangwene na umborenga batagaragayemo kubera ibibazo bafite by'imvune. Aba nabonero ntago bari mu ikipe y'igihugu ariko abandi bose barahabaye kandi bagomba kuba batangira imyitozo. Uwitwa Zidane witwa Eric Zidane n'umwe mbatsore nabo barangije amasano muri ikipe ya Kigali. Kuri ubu uyu Eric Zidane tayari agomba kuba yari yaragize ibiganiro n'ikipe ya Kiyovu Sports ku buyobozi wabo mvukiye Juvenal. Ariko amakuru aturuka ahandi biravuga ko rwose we bidapfuka agomba kwerekeza mu ikipe ya Police Football Club, aniho ari mu kugenda amwiyerekeza aya makuru. Undi nawe ku munsi w'ejo bundi mwabonye amafoto agenda acicikana n'uwitwa Gisele Hamer wakinaga ikipe ya Kiyovu Sports. Uyu yamaze gusinyira ikipe ya Gasogi imyaka ibiri. Ubiravuga ko rwose we na Kiyovu Sports ushobora kuba byanarangiye. Uyu musore ugomba gufata rutemikire akisubirwa muri Cameroon akazagaruka seze itaha akina mu ikipe y'urubambyi ingwe Gasogi United, nk'uko perezida wa Gasogi yamaze kumushyira ku mugaragaro rwose amwerekana yambaye imyenda ya Imperial Blue. Rwose bigaragara ko uyu musore yamaze gusinya amasezerano atandukana n'ikipe ya Kiyovu Sports. Kiyovu Sports rero akaba yamaze gutandukana nayo. Ngibyo rero ibyo twaba tuvuze kuri iyo transfer. Akaba rero abandi ni abakinnyi bagenda bavugwa kuba bava mu makipe hano mu Rwanda berekeza hanze. Uvugwa cyane ni Mutsinzi Ange champion ishobora kuzarangira. Uyu Mutsinzi Ange ishobora kwerekeza mu gihugu cya Norvege akaba yakurikiza akaba yajya gukinayo, nk'uko umwe mu bashinzwe kugurisha abakinnyi mu kipe APR Football Club amakuru tukesha bamwe mu nshuti ze bavuga ko rwose ari muri deal ye ndetse inageze kure. Uyu akaba yashobora kwerekeza mu gihugu cya Sweden akaba mu gihugu cya Norvege akaba yajya gukomerezayo umupira. Uyu mudefenseri ukomeje kugenda byitwana neza mu ikipe ya APR Football Club. APR Football Club ishobora kuba nawe yamushyira ku isoko akiyongera kuri ibyiringiro lag umaze gusinya mu cyiciro cya kabiri hariya mu gihugu cy'u Swisi, nawe ugomba kuba yerekezayo. Dusoreze ku matransfer none ku witwa Salomon Sarikino, umusore w'umunyarwanda umunsi w'ejo ikipe yiwitwa Arthur akaba yaramaze kubona ahita cyo kuzakina imikino ya Europa. Uyu nawe ya Salomon Sariki ku munsi w'ejo bundi tuganira nyuma yo kuba twa igikombe ku gatanu yadutangarije ko rwose agomba kuva mu ikipe y'igihugu yerekeza mu gihugu cy'Abarabu agomba kubashakira amaramuko. Biravuga kuri Salomon Sariki wari wasinye umwaka umwe n'igice muri ikipe ashobora kuba yayivamo akerekeza mu bihugu by'Abarabu ari hagiye gushakira amafaranga, dore ko abayo ifaranga rishyushye cyane. Akaba Salomon Sariki rero ashobora kuba yakwerekeza y'ubundi akaba bagenda gukomereza ibyerekeye na kariyeri ye. Anako uwitwa Jade Muziko nyine yavunwe Beveren we yasinye mu cyiciro cya kabiri mu ikipe yitwa Denze akaba ariho Salomon uyu Chad Bizimana nawe yamaze gusinya mu basore b'abanyarwanda. Izo rero nizo
zimwe mu transfer nyine zagendaga zivugwa hano mu Kiga mu Rwanda. Ubwo mukomeze rero, mukomeze mutubwire, mukore subscribe, mukomeza kugenda mureba amakuru yanyu kuri AM Sport TV. Ubundi namwe mugenda mukora subscribe, tukomeza kugenda tubabwira amakuru agiye atandukanye, ubwo ndetse n'ayandi ku munsi w'ejo azaba, umunsi azaba agezweho, yose tuzagenda tubabwira. Mwakoze mwese abatwari tubanye.